Akira mwana wanjye. Uri kubanga ryeho. Ujyewe ndakibaza mwana we. Hanyuma guha inyama yawe. Irire. Bajya mu nama y'abantu. Mu mwana aryeho. Jyaho usha busikete arakuguriye. Ongera uryeho. Mureme nawe urupozo wagubito ndakasikira mama. Papa waje cyane. Ejo. Iyo kome kome kome. Ati wakane. Wigeze uva i Huye ukajya i Kigali ra? Nagi Nyabugogo. Ehe. Nagi Nyabugogo. Dore yiyi. Ehe. Hasute. Yagiye Nyabugogo dore. Ndi umucengezi. Uri umucengezi. Yagiye Nyabugogo bakavuga ko ari umucengezi. Wajya Nyabugogo bakavuga ngo Nyabugogo umucengezi. dore yiyi ku kigo cya Eh. Akira mwana. Soma mwana wanjye. Some. Reka nyisome da. Ntacyo ntacyo baba. Uvuye kunyara? Uvuye kunyara? Mvuyeyo. Si ibintu ari kunyara, ibintu ari kunyara babyita gutya. Nari kunyara kubera byinshi. Nyine iyo umuntu ari kunyara, ibyo ari kunyara babyita iki? Nuza nuze kwa kupoti. Kapoti. Babyita kapote. Uvuye kunyara kapote. Koko. Pe. Ubwo se iyo umuntu ari kunyara, Ndabana baseka iki? Abana baraseka kimwe abana. Waseka icyo cyose. Bariyata. Yose babwije ukuri baraseka. Reka tujye gukora njye nawe. Njye gukoresha agacarenje. Reka duhagarare. Uri kureba? Se nageze intebe inyuma. Bankubutase. Reba njye ku mbaga turebe. Gira nka gutya. Murekure. Murekure. Oya ngaho nyemera. Kugira ngo ibikorwa kure. Ngaho mera nka gutya. Gutya. Ngaho mera gutya busikeye. Mera gutya. Ntunkoreho. Ntunkoreho. Utankozeho. Mera ko. Byanze. Ya, ngwino wiyicarire kabisa. Yicarire. Okay. Ongera usome. Nakoze. Naseka ijambo. Yewe seka ijambo. Shaka ijambo. Ushaka ijambo? Umugabo wanjye arajya kunguti ari kubanza guta. Yajya kugukubita. Amabuye byose. Umugabo yitwa nde? Yaburereye gushora amabuye, gushora amatungo. Yaburemye se? Oya. N'ikindi uje kumwita. Kindi? Rero uje uraje kumwita no. Eh? Mungu. Uwuhe? Yitwa nde? Ni uwashaka ibitiyo. Ushaka ibitenge? Ibitiyo. Ibitiyo? Ibitiyo. Ibidiyo? Iteka ibidiya. Ibidiya? Ujya urya ibidiya? Soma wongere usome. Haleluya. Amen. Katika Yesu. Zefu mwana wanjye ndakwanga se. Na undangwiteho. Nta kibazo papa. Ashaka kasete mwana. Mwana. Yewe, udo. Yewe. Nabaremye. Rero ubwenge naje mfite ubwenge. Yewe akirwana umwana yewe aza kumubwira. Akibaza. Nirarire yewe. Yarakoze. Urirarira niryamye. Nirarire yewe. Ko yamuremye aragukunda koko? Nakiwe na moto irahari rwose. Iri zina rye? Mbacoma. Irindi? Bacoma. Irindi? Arinda. Karinda. Karinda. Imana sha. Yewe yewe nashoje. Bakaba ngiye gusohoka. Musengera Imana. Baza musengera Imana. Musengera uraharinda. Zara umwuka. Unamuritera kari mu kuririmba Imana. Nakubita. Oya. Aya ntayawukora. Zara umwuka. Nta n'umuntu wagukoraho. Zara umwuka. Yewe Karinda. Nta kibazo nuko wakoze abana ariko ntabwo mu bana. Yewe muto wabaye mwana wawe. Yewe nari rugira nta kibazo mwana shigira vanga nta kibazo mwana wawe. Ni izina rya Yesu. Yakoze mwana wawe. Hari akaririmbo kamwe uzi ko gushimira Imana? Ishimwe amahoro mwana wanjye. Tera akaririmbo, ndirimbira akaririmbo kamwe. Haleluya. Haleluya. Haguruka unakabyine mbese. Haguruka ukabyine. Kabyina ukaririmba kabyine. Kabyine sha. Kabyine. Twike komeza ubyine. Gira abanyarwanda benshi. Nakoze. Komeza ongera ubyine gatoya. Ariko mukajyana 1000 ndikutegereje. Amahoro nta kibazo. Ongera ubyine gatoya. N'amahoro nta kibazo. Niwe Paul Kagame, niwe Paul Kagame, niwe wigire. Reka nsome hangama kabizwana. Nsoma. Oya nsoma nyine nsoma. Uretse abanze ariko ahanagure neza. Uretse aragusoma ntahanagure ba. Uretse ushaka kugira ngo umurebe. Ushaka kuba kari kabizwana. Kambi. Oya bakabizwana. Udafite umutwe inzu nyamure. Barakomeye. Barakomeye muri wawe. Cyane. Nanjye mu rugo ndakubuha. Amahoro nawe wawe. Yewe bereke ka kantu ko gukubita umutwe inzu wereke. Papa jewe mfite imyaka 15. Jewe nshaka kwiga kimwe n'abandi. Ushaka kwiga? Cyangwa ngo ntabwo imbwa ushaka kwiga noneho. Yewe ikaramu abana aja kunkubita amabuye. Yewe n'itegeko jewe polisi nta kibazo natuweli yanjye simbiye yagiye. Mituweli. Nta kibazo agafuka kanjye ndabaye nabi. Ikitivu ikirangi ku rugogwe. Ndabiyo kameze nabi. Kagura karakashe. Nakibaye bagamuraye. Nakoze. Ariko rero uvuze menshi utagwa. Yicaze neza. Banza wice ngo hagasi dore uvuze menshi. Yica ngo hagasi. Barakubita rega. Oya nawe ukora usye. Ntawe ukoraho pe. Yice. Nagufashe mwana wanjye. Jewe. Ikwege jewe. Ejo kwa gatanu inzagi nyazo. Kwa gatanu kurugogwe n'amatungo. Kwa gatanu kinama. Kwa gatanu kwa gatatu. Babwiye ibibazo cyane. Amafaranga ni ayanjye. Nta kibazo bisiketi. Nta kibazo igiti cyanjye. Nasani 1000. Nanjye nshaka inkoni, nanjye nzagura inkoni. Sambwa ko ushaka kwiga? Nshaka kwiga. Ngaho reka nkwigishe gato. Yakoze. Sinjye kwigisha kubara. Nzajya mvuga ibintu bisubiremo. Njya kwigisha kubara kuva kuri kugeza ku 10. Rimwe. Ntabwo ubitegeye. Nta mwakora bara rimwe. Do rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, umunani, icyenda. Akira. Usike. Vuba. Twara mu cyongereza. Inyajwi i. Inyajwi Inyajwi i. Kamugisha mu cyongereza rero. Vuga ngo one. Kwa Kiswahili. Kiswahili. Vuga moya. U o a e. Kwa Kiswahili. Inyajwi i. Vuga ngo a. U U A I U A C. Haleluya. Imbaraga z'Imana z'Imana yacu barabara w'Imana y'Imana wa kurugogora kurugogora isoko rizarema we. Amahoro cyane. Amahoro cyane. Usikia hari umugani uzi? Umugani. Umugani? Jewe. Kera umugani. Ema shaka. Soma. Sabe. Shaka. Soma. Irimi rwawe. Ikimuri kuribu. Amahoro mwana. Amahoro. Amahoro. Uzi igisakuzo uzumva bakita. Baravuga ngo sakuzanya n'uwo muri kumwe. Baravuga Nshimira gushaka. Haleluya. Bitangiye gutanga ubwiza ukuri busikeye. Tubanesha. Turarana. Turararana. Papa, shakira ishati mwa. Baraguha. Mana. Papa, murugo rero. Ureshe kahise. Uwe. Ndabyana. Aya nta n'uwagukoraho. Ako nabyo ndi kubona barashaka. Nushaka ngo. Wowe njye nawe. Ni babiri ngo. Kigaraza. Ese busikeye. Wigeze uva ihuye ukajya i Kigali ra? Nagi nyamugogo. Ehe. Ndanyamugo. Dore Hasute. Yagiye Nyabugogo dore. Ndi umucengezi. Uri umucengezi. Yagiye Nyabugogo bakavuga ko ari umucengezi. Wajya Nyabugogo bakavuga ngo umucengezi. Dore igihe ku kigo cyo Akira mwana, soma mwana. Some. Reka nyisome da. Ntacyo ntacyo baba. Nawe soma shaka. Yego ari papa. Kabaye. Soma. Nawe unawita huko. Ndawukoraho. Soma ngero usome nawe. N'isaha yanjye nayikoraho. Inde wayikoraho se? Inde uriya se? Ukisakagabo busiye busiye. Urabona umwisakagabo. Ko nawe sabe nawe ikunze. Papa, foto neza. Nawe unawita. Ndaje kureba kubura huko. Ariko ukumva. Busiye. Mva mbwira akantu. Dore ako gacensi. Reba hano. Musuhuze. Ntabwo arabona neza. Pasika nziza Noheli mwa. Pasika nziza na Noheli mwa. Ese turi muhe mwaka busiye? Turi muhe mwaka? Imyaka 15. Uyu mwaka turi muhe? Busiye njya gusaba. Kabaroshete karaje busiye. Atayikoraho. Tereka mu maguru ya nakubonye. Mama, nta kibazo. Nawe unawita huko. Nawe. Hekenya. Amen. Menya ararangira. Busiye nta kintu kibura. Habura iki? Habura iki? Busiye arabura iki? Arabura iki sariya? Agasenda. Oya, agasenda gatoya. Kabuzana agasenda. Nego rato. Ngo inyama urayishora wa mugani. Papa, azaza jya. Azaza jya. Sisi kuwa gatanu mu isoko ryari? Suta. Isoko ryari kuwa gatanu. Kurugogo ryari n'umujyi ryaremye. Ejo nibwo tuzahurira ari isoko ryaremye. N'umunsi naje rero. Twabonanye se? Rya brochette. Icasha. Karya kushikura. Aha. Kararyoshye se busiye? Cyane. Nakakameze nakangaka do. Atakameze nako. Ufite akweto kameze kimwe? Aragashaka. Uragashaka cyangwa ufite? Arashaka kameze. Nagashaka pe. Uragashaka. Urakabona busiye. Agasera. Utamwica. Gusa izerege papa. Babu wawe aracyagiye. Cyaragiye. Do. Kabisa. Ninde ayikugura iyi ngiyi? Umunyamakuru. Kayiranga Ndabwira baje kwibukira. Arabona ntabwo arisomaho. Bakuye mu rugabano kari muri kwa Serikanze. Abaye nka data. Ewan. Korora. Ndankure wiri. Papa, murugo barare. Barakomeye. Komera. Leta n'akantu. Iza ngo impano. Se. Irakunize se. Akira someza. Iramuniza. Soma itakunika. Shyizeho urusenda rwinshi. Soma itakunika busiye. Abana baramuta mu buye. Ntabwo urakubita rwose. Someza. Karanya kabuti kacu. Yataga kacu. Ari kabuti daga na tanu. Ngaho soma. Nangutazi. Oya ntawe gukubita usiyete ntawe. Soma desi soma. Babana byabo barankubita ko. Aba ngaba aba nta muntu urakoraho. Bose ndabakubita. Ongera usome, soma bari usome. Byakubereye nabi. Barankubita reka n'amabuye byose. Akera mwana wanjye. Uri kubanga ryeho. Njyewe ndakibaza mwana. Hanyuma baguhe inyama yawe. Irire. Ajya mu nama abantu. Mu mwana aryeho. Ijyaho sha busikete arakuguriye. Ongera uryeho. Mureme. Nawe urupozo wankubita reka sikere mama. Papa ajya akafuka kanjye. Banza urangize vuba vuba nyine kurya. Papa ajya akafuka. Umva se ngaho ongera usome someza someza. Sawiza mu Papa ajya akafuka. Akafuka. Oya genda yijyane ruguru aho ngaho. Agafuka. Agafuka. Agapfukamunwa. Agapfukamunwa kawe. Ushaka kwambara agapfukamunwa? Shaka niba kakuzanira ukambare. Ndetse nkakuzanira busike. Guma aho ndaje ngana agapfukamunwa. Yakoze. Yuwe. Bari kwiwe. Ndaguta. Ntawe. Nachuguruka. Nari ndoze sha. Ndaguha ka kantu bakita ngo iki? Kamwe bihaganyuze. Bakita ngo iki? Aka. Kirida. Yego sha. Gaho kamara ka burushete, kamara ka burushete. Sibyo? Busike. Akira. Wakabonye? Akira. Erakoze. Gashya ni umuryenzi. Nawe urupozo hazakoze. Ahangaha urakambara mu kanya banza urye. Nta n'undi wawukoraho. Hekenya. Papa waje cyane. Iyo kome kome kome. Ako yamure. Banza uvuga ahantu turi ukuntu hitwa abantu bamenye abantu bazajya baserukira muri Huye bamenye banaza kuriranga numvise burushete iryoshye. Banza uvuge. Ahantu havuge nabo bareka ngufashe mikoro kugira ngo hakurushye. Banyita Yamuremye Daniel. Ntara ni Amajyepfo. Akarere ni aka Huye. Umurenge ni uwa Rusatira. Akagari ka Murugo. Nkaba nkorera muri bare bita Amahumbezi icyerekezo. Ubwo hano tugira icyo kunywa gikonje, tugira burusheti iryoshye cyane, tugira inkoko, tugira urukwavu, kandi burusheti tugira nta hantu wayisanga. Uriya mucuma se wamukuye ko nabonye azi kotsa byatarira? Uriya mucuma bamwita Ndintwari. Harinda, harinda, ngwino hano. Hari umuntu wapfuye. Naze hano. Naze hano. Naze hano. Harinda. Mucuma. Mucuma wa mbere muri Huye. Yihutishe. Mabukwe bariyota. Mucuma. Ibibazo iki? Mucu. Komera cyane. Ibanga ryo kotsa urikura. Mba nabyize nari mutoya kugeza kuri muto gusa bitagifite nk'imyaka ingahe? Ufite 20. Ufite ingahe muco? 35. Ufite umugore n'abana? Busikete se ko ngakakundi ya burusheti yawe yayimenye gute? Burusheti n'ubundi akunda kuba ari hano buri munsi tumba muha burusheti. Ushaka kumushyiramo akantu ko kugira ngo ayikunde? Cyane. Yari ndashoje. Muhobere wisubire mu kazi. Muhobere wisubire mu kazi. Bamwitande, bamwitande. Mucoma. Kumvese, Yamuremye yambwiye ko ufite 75. Turangana wogo. Urabasha kuvuga se? Ntabwo abasha kuvuga, byapfutse amatwi.